Okay, genda ukumva niba ari uko bimeze. Reka nkwihorere, nabirenze nyine. Okay, perezida, hari ikibazo? Ubwo urampimye, genda, mvira hamwe, mvira aha, mvira aha, mvira aha, ntuzanagaruke no mu buzima no mu maraso. Ushobora ndebera ibintu wari uri kwikora. Mavubi. Uri? Ni wewe usigaye urabana? Ese uri Meze. Meze neza. Ese ko usohotse hano, Amavubi asigaye yarabaye ko ndi kubona ari wowe uri hano. Aya Mavubi se yarabaye hano kuri iyi kumusura? Wari waje kumusura? Nawe sinurahamenyaga. Mavubi. Mavubi. Uriyo? Ni karibu se. Mavubi. Komera cyane. Ya? Yanzayi. Akanicara umbwire neza amasere. Shaki. Ese jewe nari ngeze hariya ku muryango ndi kuza ndi kugusuhuza, nzakabona Olivia nawe muraziranye. Olivia zeho kwani? Olivia wo kwa Shamama. None ko ari agakobwa nako kwa Shamama. Ntabwo wari ubizi se? Ntabyo nari. Ahubwo zimbe neza, kanica bizimbe neza. Ya, jewe ni uko nzi ko ari umukobwa wa Shamama. Kagira uduco tubizi, imico mibi. Uko nzi ariko mama we ntawe ukihaba. Yawe? Ntawe pe. Ubu nibyo birakureba mwana. Ese ngo byari byifashe bite? Nje nari nje kukureba, ni uko mpuriye n'umukobwa hano, narigize nako nkakubaze numve nimba ari chéri wawe cyangwa nimba Ubu kari warasohoje. mu tuntu wari wateguye kuba maze uyu munsi. Icyo kinzanye kizima. Arasa ku Nuko naje kugusura. Ah, okay, rasa ku Nshaka ntego. kumenya aho uba. Uje kunsura ngo rasa ku ntego. Ese ku ntego? Rasa ku ntego. Icyo nakubwira, uriya mukobwa nawe mbonaga ntari. Ko munyumvire no kure kwima. Wanamushyira mu bantu none usanga uri hano wenyine. Kandi wari uje kunsura. Nje kugusura. Eke, nyine wari ufite ibyo uje kumbwira. None mungukaraga mu gakobwa ngo nagomba mbona. Ese ko ntawe wagashyira mu mago? None nawe ko uri ntari bite, ntawe wamushyira mu mago mukaja muri abantu, uzaja uri hano wenyine, nta soni nawe ubwira? Ariko ntabwo umaze icyo kumenya ko umaze gukura. Tagaswigingirira. Abagabo baravuna. None sibyo wari ufite ibyo uje kumbwira. Sibyo nzayi? Wari ufite ibyo uje kumbwira. None ubonye umukobwa asohotse hano, uhise ubigira content, uhise ubiraza ku ntego, uhise wivumburira akantu ngo abo umugore wanje. Ndakubwiye ko nabuze abagore. Ariko Mavubi, nibyo byari ingenzi kuza kukureba nkagira mu mwanya wanje inama. Njyewe nari nzi ko nta mugore ufite, none ngize ishaba ndaje nje kukubikubwiraho, mbona umukobwa arasohotse, mbwira nimba ari umugore wawe cyangwa atari umugore wawe mbimenye. Agahinda ntikica kagira mubi. Ubu koko kano kanya umugore arapfa, njyewe aho kugira ngo niyakire ubwonko bwanjye bujagarare nk'aho nta bandi bagore bariho, cyangwa yari yarandoze. Gusa abana bane nzabarera, nzabashobora? Ibi bintu ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka pe. Abagabo barabona koko. Ubu ngubu wari wabipanze mu mpangu ko uje kumbwira ngo nshaka umugore. None umugore yabagamiye. Inzu urayifite. Aze nkubaze, umugore yabagamiye. Umugore? None se ukungana ukwiriye kuja mu ziko ngo ugiye gutera? Ariko ibyo se ari ikibazo? Yego, gaze mu izi minsi irahenze, ariko se nubwo ihenze, ubu kugenda hariya nkagura gaze hajya basigara bavuga ngo ka kandi gatoya kiro nimba ari 5 kari kugura 30, ariko nta birenze amafaranga ntabwo ari Ubwo ayawe, amafaranga ndafite. Ico nanjye Ubwo ngubwo nibyo byari biguhangayikishije. Noneho ubwo mbwira, icyo nanjye kubwira ntabwo ari ingenzi. Okay, ngo mbwira ibyo wari ugiye kumbwira. Ni Kandi ndasa ku ntego mwana, nifitiye Njye akazi ntabwo nari kenshi. mfite, nari nje kureba ko wazanye umugore, none ngize ishaba nsanze umukobwa. Ari hano. Sindi uriya no ku muryango asohotse. Okay, sawa, ubwo ngubwo wabaye umugenzuzi wanje, uje uraza ungenzure buri gihe. Ubwo bundi simuzanyeho ntiwaje uraza sha ngo urebe nimba mbikoraga neza sha. None se uzahora mu bwanara? Nzahora mu bwana, sinakubwiye ko ntabwo abona iname, usibye ko nakize nkiri umwana. Naho ibindi byo no stress mwari, ibyo nta stress, muje murabyikura. Ibintu byo kuzana abagore mukiri abana mumaga muri mubi. Ibintu bifashe indi ntera pe, bifashe ikindi gihugu, ntabwo byashoboka. Ibi bintu ntabwo bishoboka. Ndi kwibaza ibibazo 800, niba ndabona ibisubizo 900 nibyo ntazi. Sinzi pe, banza ngomba gushaka undi mugore, banza ngomba gushaka undi mugore pe. Ako se ndamushaka muzane mu bana 4, ejo atangire kunyimira abana ibiryo, cyangwa usanga ari kubatoteza. Ibintu ntabwo byashoboka. Muzane se, mureke se, nkore iki? Birambabaje, birambabaje pe. Mavubi niyo yari inama. Nimba utangiye kunyumva nabi ibyo ni ibyawe. Mwana, nimba arizo nama zawe warunzaniye, genda nzigira inama ntabirenze, mvira aho uko mwana bintu. Unwese utangiye kunyirukana. Ntakwirukana se, none ibyo ni ibintu umugabo mwana bagabo barabona sha. Ariko umuntu ibyo nari ngubye kandi ingenzi, reka nigendere, ibyo ni ibyawe. Ndi kubyumva ntari. Babarira. Papa, rero nabyo bimaze kuba byakwambara imbaraga kabisa. Ariko ndi umugabo mwana duze ngo ngusohoze. Umugabo nawe yubitse urugo ngo gusohoza kangira iyo nama. Azi no kuntu bigoranaga. Kandi hamagarira ko ca kigure ca kamugi none bibye byaca amafaranga ganje cambeshe ntago caca amamagara hari numve mba nakinambwira. Izuba ryavuye ra. Hello. Ese bite? Ese neza. Kuri kuvuga gakeya. Mbase ameze neza. Twaduceri se, twaduceri kutatunyoherereje. Twaduceri rero nageze mu rugo nsanga nyine umugabo ntabwo urava ku kazi kandi waba urajya kuri banki. Agahinda karakanyarwa, agahinda karakanyarwa. Ubuse musaza wanjye yagiye, yambwiye ngo noze isafuriya, nta kintu yambwiye ngo nkore, ubu ndamukura he? Ubwo nyine ntabwo Ujye ubizirikana kuko nawe urabizi ni wowe untunze, na dore n'inzu n'ubu ngubu ndi kubamo ni wowe ubizi neza ko ari wonyine uba uri kubikurikirana, nawe ntuzanengure. Ndakuzirikana no kukubona rega, kuko ndagukunda ntabwo nareka kukuzirikana. Kigabo cawe se hari ubwo cari cabimenye? Yapfura cyangwa. Ariko ntabwo yabimenya, ngomba kumwongereka nkamujijisha, ntabwo yabimenya. Uzanakigireyo nyine, ukirogesha ukuntu nyine, dore ko izo mitungo nyine uzazizane twibanire hamwe ntabirenze. Twakwigira no hanze, twigira za Dubayi n'ahandi. Kumurogesha se? Mm. Mwese nta ngaruka byateza? Ntayo, nta ngaruka byateza. None se usiga ikire twahita twigira hanze. Ntabwo nzareba rwose kuko ndabikora, ariko ndagukunda, ntacyo nakora, nta kintu na kimwe nakora kubera wowe. Byose ngomba kubikora ku bwawe. Okay, nta kibazo nyine, narangiza ngo nyine munyere two duceri ndadukeneye, hari ikintu ugiye kudukoresha. Ntari wowe nazaraho mu kazi. Bibaye byiza nyine, hari akabazo nkuye nako mu kanya, wadingirizaho nk'akajana nyine ukuntu. Hari ibindareba biraterwa n'ayo aravana kuri banki. Ngire njye gushaka nzayambwire ibyo ndateka, usibye ntabivamo. Ngewe naramurangiza uhita ubona akamesaje. Okay, so Sawa, kandi ndagukunda. Nanjye ndagukunda, so. Sawa, wite. Yego. Uyu wese utangiye kunsambanyiriza ubwonko ninde? Banza ari mavuba ahari. Allo? Ndi kubona unshaka sha. Sha nkomere se, nkomerane iki sha? Wese ejo bundi umugore agize atya arigendeye, ansi babiri se bo, dore uriya agiye tubyaye bane, ubwo si uwo wa kabiri we iyo muzana tuba dufitanye bangahe? Abana 10. Ubuse ko uyu yigendeye akaba nsigiye bane, nkaba ntangiye kurira y'ingona, ubwo uri kubona koko ibi bintu iyo ndi we aba afite abandi nka batatu barindwi, ubwo se nari nzabashyira nzana undi mugore mu bana bane? Sha none se sha, nta kuntu wagera mu rugo kaza kungira nk'inama ko hari utuntu nshaka ko tuganiraho? Mamba nimba nkubwira ngo ukore akazi witeze imbere, sibyo? Wewe wabaye mu mirabuzi, sibyo? Arije ntabwo nkuranaga n'abantu umwana badafite akantu. Ndi no kukugira inama ngo ushaka undi mugore, ngo ntabwo byo nshaka. Uri igiki mbese ubundi mwana? Nyine gera mu rugo ungire inama n'uwo mugore. Neze kuzi iwawe inze inyota zinyice, ndabizi nta n'utudodori wenda watetse, dore ko mbaraga nadukumba utudodori, none ubwo se we ibaze mwana, ngera aho ngaho uri gusabiriza, uri kunsaba imyunyu n'ibiki engo. Nta kintu ndagusaba, agahinda karenda kunyegura mwana. Ako kazakwice vuba mwana, ndi kumva unaniwe. Ntabwo naniwe mwana. Nyine kazakubabarire kakwice vuba, none ko nakugira inama ngo ushaka umugore ukanga si. Niba wanze bihorere mwana, kuko ndikumva isi irandambiye, ndikumva nkumva. Okay, mbese nta kibazo, urumva? Ndi hafi y'iwawe, reka ze mu kanya ndakugeraho. Sawa, urangira ntahe. Nta kibazo. Sawa.